uyu munsi ndasubiza uwambaje ngo uzaturebere ikinyandiko zivuga ku mpamvu ku isi y'ubu hariho urugwango rwinshi kurusha uko hariho urukundo rwinshi. Wa mugani kubera iki ku isi y'ubu urugwango rwasumbye urukundo? Mu buryo bwa kamere urukundo n'urugwango bituruka ku mbaraga imwe. Ku bantu bagiye babisoma neza ibi ngibi rwose barabyumva, bituruka mu mbaraga imwe ariko bikigaragaza mu buryo butandukanye. Muri make bimeze nk'impande ebyiri z'igiceri, ni nako bimeze ku buzima n'urupfu, ku byishimo n'imibabaro n'ibindi bitandukanye. Gusa ku rukundo n'urwango hari inyandiko zigaragaza ko hari kimwe cyatakaje umwimerere wacyo kuruta ikindi. Nawe tekereza umbwire, ari urukundo n'urwango utekereza ko ari ikihe cyatakaje umwimerere? Ushobora kwiha igisubizo, ariko turaza kubona igisubizo cya nyacyo mu kanya. Ubusanzwe kamere yabyo byombi ni ntakumirwa, ni ntasobanuka, ni ntatekerezwaho, muri make ushatse wabyita amayobera. Kimwe rero muri ibyo byombi cyasamiwe hejuru n'abantu bagihimbira ibisobanuro bitandukanye, bakerekeza aho bashaka, bagitekereza uko bashaka kurusha ikindi bituma gitakaza umwimerere. Kimwe abantu bakise cyiza, ikindi bakita kibi. Rimwe na rimwe hamwe bakavuga ko gukunda ari byo byiza kuruta kwanga, ariko ikikwereka ko bifite kamere imwe nuko byombi bigenwa n'icyo ukunda ndetse bikagenwa n'icyo wanga. Urugero, uramutse ukunda nko kunywa amazi byaba ari byiza, ariko wakunda gatama cyane bikaba bibi, kandi byose ari ugukunda. Uramutse wanga ibiyobyabwenge byakwitwa byiza, ariko wakwanga nk'amazi bikitwa bibi, kandi byose ari ukwanga. Buri kimwe cyitwa cyiza bitewe n'ibyo buri wese agitekerezaho, icyo agitekerezaho nacyo kigaterwa n'ibyo sosiyete yamwigishije. Gukunda cyane rero nk'inyama y'ingurube ngo mu bihugu bitagendera ku mahame ya Islam nta kintu bitwaye, ariko ku bihugu biyagenderaho ni haramu, ni ikizira. Byose bigenwa na sosiyete. Aho nashaka gusobanura uburyo kamere yo gukunda na kamere yo kwanga ari imwe, ni ntavogerwa, ni amayobera. Dusubiye ku kibazo cyacu rero, kubera iki ku isi hariho urwango rwinshi kurusha uko hari urukundo rwinshi? Impamvu zisobanurwa n'inyandiko zitandukanye, inyinshi zihuriza ku kuba abantu barashatse kuvumbura bakajya kure ya kamere ya nyayo y'urukundo n'urwango, bagashaka kuyisobanura uko babishaka, ariko bakibanda kuri kimwe muri ibyo byombi kurusha ikindi, ari nabyo byatumye rero gitakaza umwimerere wacyo. Bihita rero bingarura kuri cya kibazo, ari urukundo n'urugwango utekereza ko ari kiye cyatakaje umwimerere? Urukundo nirwo rwatakaje umwimerere warwo kuruta urwango? Umwimerere wa byombi cyangwa se kamere ya byombi twabonye ko ari imwe? Ubusanzwe kamere yabyo nagerageje kuyisobanura mu kinyarwanda cyanjye, kamere yabyo ni ntakumirwa, ntasobanuka, ntatekerezwaho. Umuntu yavuga ko ari nk'amayobera. Uko wabisobanura kose ntushobora gutanga ubusobanuro bwuzuye bwabyo. Mu buryo bwa kamere rero ni ibintu twahawe, buri wese ashobora guha igisobanuro cye, kandi buri gisubizo gitanzwe kikaba ari icya nyacyo. Niyo mpamvu kubisobanukirwa byombi ari amayobera. Buri wese akwiye kwivumburira igisobanuro cy'urukundo cya nyacyo. Abantu rero bo ntibemeye ko bigenda gutyo, ahubwo bagerageje gusobanura cyane. Kimwe muri ibi birangira gitakaje umwimerere. Icyo bagerageje gusobanura cyane rero ni urukundo. Niyo mpamvu baruhimbye amazina, barushakira amoko, barushakira ibisobanuro n'ibindi ntarondora. Muri buku buryo umuhanga mu nyurabwenge ni umufilozofe w'umugere cyitwa Plato, nawe wagerageje gusobanura urukundo. Ni nawe wazanye iriya mvugo y'uko urukundo ari impumyi. Ukunda ahumwa amaso n'ibyo akunda. Yunganirwa n'undi mudage witwa Lichtenberg, mwaka w'1799, nawe yazubereye mu nyurabwenge n'ubugenge, yunze mu rya Plato. Avuga ko urukundo ari impumyi, ngo ariko gusezerana cyangwa se gutandukana
bishobora gutuma ruhumuka gusa icyo bose bakwiye kumenya nuko kamere y'urukundo rwa nyarwo ni ntasobanurwa ntavogerwa kubera ko ari amayobera kuba rero abantu barashamadukiye kurusobanura uko babishaka kurusha uko basobanura urwango kandi byose ari ibintu bituruka ku mbaraga imwe nicyo cyatumye urukundo rutakaza umwimerere urwango rugumana uwo mwimerere ibyo bintu niba uri kubyumva neza birahagije ko waza gusobanukirwa impamvu urugwango ari rwinshi cyane kurusha urukundo muri iki gihe abasizi bavuze cyane ku rukundo abahanzi bo sinakubwira bigira inyoza cyane mu gusobanura urukundo abakina amakinamico amafilime abanditsi b'ibitabo abavuga butumwa abarimu abapastori abapadiri abashehe buri wese abashaka gusobanura urukundo nkaho ariho ruzanye imyaka rero ibihumbi irashize amadini yose imirongo ya politike yose uburezi bwose aho buva bukagera ubwo ndavuga wenda abarimu bose bigisha ikintu cyitwa urukundo mukunde abanzi banyu mukunde abaturanyi banyu mukunda ababyeyi banyu mukunda ni hagati yanyu mukunda imana n'ibindi bitandukanye bikekwa ko impamvu mwene muntu yashamadukiye cyane kwigisha urukundo mu ngingo zose z'ibyigwa nuko yahoranye ubwoba bwo kutabona urukundo rwa nyarwo bitewe nuko urukundo rwa nyarwo rurenze ubugenzuzi nta muntu warugenzura cyane ko kamere y'urukundo twabonye ko ari ntakumirwa ni ntagenzurwa ni ntasobanuka abantu bo mu mizo ya mbere rero bahoranye ubwoba bwo kuba umuntu yababeshya ko bakunda kandi nyamara ari uburyarya ubwo bwoba rero nibwo bwasunikiye abakurambere bacu kwigisha urukundo kurusha ibindi byose byigishwa gusa abakurambere bacu birengagije ko atari twe tugenzura urukundo ahubwo urukundo ari rwo rutugenzura iyo ushatse kurugenzura uba wabyishe ruhita rutakaza umwimerere warwo urukundo rwa nyarwo urarureka rukagiye rushatse abantu rero bo bashatse kurugenzura birangira rutakaje umwimerere warwo indi mpamvu yatumye noneho n'abakomeye binyuze mu mirongo wenda ya politike binyuze mu banyamadini bashamadukira kwigisha urukundo ni uburyo imbaraga z'urukundo zakanze abakurambere bacu kuba byonyine bigoye kugenzura umuntu watwawe n'urukundo rwa nyarwo kubera imbaraga z'urukundo rwa nyarwo n'umwimerere warwo ni ntakumirwa kugenzura umuntu rero wamaze gutwarwa n'izo mbaraga biragoye abashaka kugira abantu rero abacakara abashaka kugenzura abantu bateye ubwoba n'izo mbaraga basamira hejuru igitekerezo kigamije kugoreka kamere y'urukundo rwa nyarwo babifashe nk'inzira nziza yo kugenzura abantu kuko bari basobanukiwe neza ko iyo umuntu ari mu rukundo rwa nyarwo iyo urukundo rugenzuye umuntu nta kintu na kimwe cyamuhagarika kabone n'ubwo yahasiga umutwe umuntu wakunze bya nyabyo umuntu watwaye n'urukundo bya nyabyo yakwemera gapfa aho guhara urukundo niyo mpamvu kera urukundo rugifite akimerere wajyaga kumva ukumva ngo umuntu yijugunye nko muri nyabarongo azira gukunda ni ntabana na runaka ndiyahura imiryango igakomakoma bikananirana mpaka umuntu abanye n'uwo yakunze kuyobora umuntu rero watwaye n'urukundo biragoye abakomeye benshi barabitinye muri iriya myaka ya kera abanyapolitike abanyamadini barabitinye ariko rero baza kumenya ko umuntu uramutse umwigishije ko bishoboka ko yarugenzura imbaraga z'urukundo rw'umwimerere akaba yazigenzura icyo gihe izo mbaraga ubuziciye intege bigatuma no kugenzura nyirazo cyangwa se uwo ziriho bishobora kukorohera kurusha kugenzura urukundo ruri kugenzura niyo mpamvu rero mu mirongo ya politike mu madini mu myigishirize hose barasamiye hejuru icyo gitekerezo cyo kwigisha urukundo ariko rutari mu buryo bw'umwimerere warwo kugira ngo kibafashe guca intege imbaraga z'urukundo rwa nyarwo ngayo nguko rero n'ubundi izingisho z'urukundo twahawe kuva mu buto inyandiko nyinshi zigaragaza ko arizo zihishemo umuzi wo kuba urukundo rwarataye umwimerere warwo bituma urwango rufata intebe urukundo rwa nyarwo nta forumire rugira
ntabwo wahatirwa gukunda mugenzi wawe ngo bishoboke urabigerageza ukabyihingamo ariko mu byukuri si urukundo rwa nyarwo ntabwo wahatirwa gukunda umuturanyi ngo bishoboke kereka urukundo rukwiyoboreye ukajya gukunda uwo muturanyi naho ari wowe uruyoboye biba byapfuye niyo mpamvu nk'iyo haje nk'ikintu gikomeye urugero nk'ibyabaye nko mu Rwanda wasangaga wa wundi wigishijwe gukunda umuturanyi we ariwe ugiye kumwica biramutse ari urukundo rwa nyarwo ntashobora gutekereza icyo kintu wa wundi wahatiwe gukunda umugore we akaba ariwe umugambanira bakamwica naho rero haturutse kuba abantu babaga ari abanyamasengesho bashobora kwijandika nko mu bwicanyi umuntu watojwe gukunda akaba ari wugira urwango rumusunikira ko kwica si urukundo rwa nyarwo ahubwo nurwo yahatiwe rwatakaje imbaraga n'umwimerere warwo urukundo rwa nyarwo ni rwo rukuyobora ntabwo ari wowe uruyobora uwo ni wo muzi rero utuma urwango ari rwinshi cyane kurusha urukundo muri iyi si y'iki gihe urwango rwo rwagumanye umwimerere warwo nta muntu washishikajwe narwo cyane nta muntu wigeze wigishwa uko kwanga bimera ngo amenye ati banga bate ese bigirize ihe ngaruka ahantu hose wigiye ndakeka nta muntu wigeze ukwigisha kwanga hose bakwigishaga gukunda nta muntu wigeze akwigisha uko banga ninde wo kwangwa niki cyo kwangwa urwango ntabwo rusobanutse ntanubaga abantu bashishikajwe narwo cyane nkuko bashishikajwe n'urukundo uzanabirebere ku ndirimbo indirimbo nyinshi nizisobanura iby'urukundo kuruta izisobanura iby'urwango ibyo byatumye rero urwango rugumana umwimerere kuruta urukundo urwango rwakomeje kuba ntakorwaho yaba ababyeyi bawe abarimu bawe abapadiri abapasiteri abashehe bose bakomeje kwigisha urukundo kurusha uko basobanura iby'urwango urwango rero rwagumye hariya ntawe urwitayeho kintu nanone kigaragaza uburyo urwango ari rwo rukifitemo umwimerere warwo kurusha urukundo ni uburyo iyo wanze wanga n'umutimanama wawe wose iyo wanze wanga n'umutima wawe wose nta muntu ushobora kukwanga by'uburyarya ariko ku rukundo birashoboka umuntu ashobora kukubeshya ko agukunda ariko nta muntu wakubeshya ko akwanga iyo umuntu akwanze urabyizera ijana ku ijana ko runaka akwanga ariko umuntu yagukunze bisaba igihe kugira ngo ubashe kwizera ko agukunda bya nyabyo uzanabirebere iyo wanze umuntu biba bifite imbaraga nyinshi cyane zidasanzwe kuruta iyo umukunze kera umuntu yasigaga iby'isi byose kubw'urukundo ariko ubu ngubu umuntu asiga urukundo agasanga iby'isi urukundo rwabaye ikintu gisanzwe cyataye agaciro niba ariko nabivuga wibuka abanzi bawe kuruta uko wibuka inshuti zawe uzirikana cyane umwanzi wawe kuruta uko uzirikana umukunzi wawe ibyo ni ibimenyetso bigaragaza uburyo urwango rukifitemo umwimerere kurusha urukundo wita cyane ku mwanzi wawe kuruta uko wita ku mukunzi wawe uhangayikishwa n'umwanzi wawe kuruta uko uhangayikishwa n'umukunzi wawe byose bigaragaza uburyo kwanga bifite imbaraga kuruta gukunda kwanga bifite umwimerere kuruta gukunda ushobora kwibagirwa inshuti yawe mu buryo bworoshye ariko biragoye ko wakwibagirwa umwanzi wawe uzanabirebere ku bintu wibuka cyane byakubayeho mu buto usanga wibuka abakugiriye nabi mu buto bwawe kuruta bakugiriye neza ugahora uzirikana uburyo bakureze nabi bagukubita bakubwira amagambo mabi bakuvunisha bakugaburira by'intica ntikize ibyo ukabisimbuza ibyiza bindi byose bagukoreye nko kuba baremeye no kukurera no kuba iyo ntica ntikize warayibonaga nabyo ukabyibagirwa no kuba baratumye basi wiga nabyo ukabyibagirwa n'ibindi bitandukanye ariko ikikuzamo cyane ni urwango bakweretse kuruta urukundo baguhaye kabone n'ubwo wabibara neza ukaba ushobora gusanga urukundo rufite porusantaje nini kuruta urwango bagukoreye ariko mu mutwe wawe hasigaramo urwango kubera ko urwango rufite imbaraga cyane kurusha urukundo nibyo rero nagusubizaga nk'umuzi utuma urwango ari rwo rwinshi cyane mu isi ugereranyije n'urukundo muri make ibitwigishijwe ntabwo ari urukundo rwa nyarwo umuntu yavuga ko twahawe igicucucucu cyarwo urukundo rwa nyarwo ntabwo ari twe turugenga ahubwo ni rwo rutugenga
iyo ari wowe urugenze rero babimeze nk'igikinisho ufite uri gukinisha ni ngo kwa kundi umwana aba afite igikinisho akina nacyo akibwira ko afite ikintu cyanyacyo buri muntu wese rero agira urukundo rw'umwimerere muri we ariko rwangijwe no guhabaga urukundo rw'igikinisho niyo mpamvu muri iki gihe gukunda biba ari ibintu biri aho ngaho bidafite imbaraga nk'uko byahoze bimeze agakomye kose urukundo rukaba rurarangiye rwajemo imibare myinshi kubera ko ufite igikinisho cyarwo ntabwo ari rwo uri mu gicucucucu cy'urukundo mugiye kwanga byo wanga wamariyemo bikuvuyemo imbere muri wowe kubera ko urwango ruracyari umwimerere ufite urwango rwa nyarwo ariko urukundo ufite ni nk'igikinisho cyarwo byose rero biturutse kuri izo mpamvu zose nasobanuraga rwo